Amazina yanjye nitwa Mutesi, mu rugo ni Gasabo. Ubu se ko nisanze ahantu nazi n'abantu mbona ko nabazi, hateye ubwoba cyane. Ese Mana, ndi hehe? Ubu papa arahangayitse. Ese ko mbona nziritse? Ayiwe, ese ibi byambayeho ryari? N'iki gihugu ndabona nakizi. Mana we, mba hafi, hateye ubwoba, kandi undengere, undinde. Mabuja, Karibu, barabakeneye. Karibu. Kage. Ni karibu mwinjire. Yo mama Patiri. Uraho. Sinashimye. Yo mama Patiri, ni karibu ma. Nta mico karame karame. Sinashimwe. Sinashimwe cyane. Mbese nashimwe. Ni karibu. Ma ko. Uraho ma. Wabuze. Uraho ma. Yo. Mbese nashimwe ma. Ni karibu. Ese we. Yo, mbese nashimwe. Yo. Ni karibu. Uraho ma. Yo, ntabwo nakubonye. Ye baba we. Narangaye. Muraho neza. Muraho. Makuru yanyu. Makuru ni meza. Yo. Ma Padiri. Karani kakana se. Ni karibu ma. Ni ukuri mama Mico, tugeze hano kuri turishimye. Ubwo tuvuye gusenga. Twagiye mu masengesho, ibihe byabaye byiza, ariko twagezeyo nakubura. Nuko nibwo twavaga gusenga, mbwira none reka duce hano tujye kureba mama Mico, turebe ukuntu byagenze, ndebe kuri muzima, hanyuma nje no kureba n'amakuru ya ka kana twatoraguye. Menya amakuru yako. Ese mama, yemwe mwa pasi ntabwo nari muzi. Pasi ni ngwi. Eh. Ari Pacifique. Eh. Abakobwa bazi igikorwa cyiza igikorwa cyiza mama. Mbaheruka ari abana bagera aha ngaha aha ngaha. None bakuze, yazanye n'ubwanwa, eh. Barakoze pe, nuko ndashima Imana, Imana ibagejeje aha ngaha, nuko nta kitakoze. Tumushakire umugabo. Ya, bana banjye baracyari bato, baracyari abanyeshuri. Disi, namwe barakuze. Reka mpamagare wa mukozi w'akantu. Sawa. Eh, Sha tuga ntabwo twasinze. ntabwo nari mbazi. Mbaheruka kera. Kere, Karame Kere. mama. Karame. Tebukante. Bagutumye ngo iki? Nari ngiye guhamagara ka mukozi ku kazi. Umva, none None se ko Nyine utabatazana agiye ibyo kunywa? kubazanira ibyo kunywa. Nari mubwiye. Ese ntabwo bari kubazana koko mukuru? Ni ngombwa ngo umukozi abe ari wazana. Ubambwire, bite byawe? Muraho. Muraho ma. Umeze Amagambo neza. yawe yabagiye. Bajya amagambo. So baheretse icyo kunywa ngana. Amazi. Amazi se Amazi bayagusabye. bagutumye kugenda uzane fanta. Bababajije icyo banywa. Uranywa iki? Wowe. Hereza abashyitsi, hereza abashyitsi. None se ntibagutumye. None se kuri kuyimwe. We, fu! Mama, narababwiye. Ariko naremba. Urakoze batagusangira n'abandi bana. Ubwo se ko utazaniye mama, reka njye mwihere. Aho Rero ngaho. se mwana we, ubwo ko wewe bite byawe? Iyo unagiye kwakira abashyitsi atereka ku meza. Ariko iki kirahure ntabwo nkizi, ni ubwa mbere nkibonye. Ngo ni ikirahure cyane igikombe? Ni ikirahure. Igende mama, reka gende, reka gende. None se ako nawe. Reka gende. Ariko mu cyaro mfite n'ingurube. Kugarutse se. Tujye bana Mfite ingurube ingurube aho mu ngaho. cyaro. Komanda. Nari ngiye kubabwira nyine ingurube mfite mu cyaro. Nyine ngaho Mfite genda. ibyana 10. Nyine uzagaruka kubivuga genda. N'ihene n'ibyana. Yego nyine ngaho genda, ngaho Nanjye genda. mabuja nagiye. Genda, genda. Mama Genda. wazamwirukana. Kuko umuntu ari wa mubyeyi we. Ni ukuri agira amagambo, agira ubugambo, agira ubugambo, agira ubugambo. Arajya gutata, ndateka impungure, ndateka ibijumba, ndateka imyumbati, aho bafite ingurube, aho bafite ihene, agira ubugambo. Ariko disi byaranshimishije mbonye n'umwana mwiza. Arasekeje atera Nta umunyate. mutima mubi. Oya, azagenda mama mico. Yaguteza Ni kuriya bava mu umutwe. cyaro bameze. Uriya yaguteza umutwe. Abana bava mu cyaro bameze kuriya, ariko bagenda bamenyera gake gake, maze umwana nk'uriya yaje ari umuturage atazi ibyo ari byo, nkuko aba ari byiza, kuko nta bindi aba afite, nta bucakura bundi aba afite. Umva, uyu nguyu aguteza umutwe, yakuvugisha akakuvugisha ukibaza ati: "Ese uyu ni bwoko ki?" Uko umura neza ngo tiyazi kuzuye ureba kuriya yakuvugisha, iryo umubwiye yagusubiza ntabwo arya gusubiza. Azamenyera ujye umwicaza umuhugura gake gake, bizagenda biza. Ese kugira ngo ubone wa wundi w'inshakura, ntiwakwibona waba w'umuturage, niba w'umujyi umubwiye ari uwo, ariko abandi b'abanyamujyi bo baragora cyane kurusha ubwo bo mu giturage. Gusa mama hari ntacyo gatwaye nyine, karaho ni akantu k'akagoryi karaho ngaho nyine, ntacyo gatwaye nuko. Ma wajya ubwira. None se Ariko nari ndaho nyine wa mukobwa wacu nyine, dore ngo Disi mperuka cya gihe. Dore nguyu yanga, ariko nabwo ntabwo arakira, acyafitemo akavurwa. Ariko disi bizagenda biza gake gake. Niba mumfashije disi. Ese ma wajya umubwira akajya kuryama mu cyumba? Ese kubera iki? Oya, ko ari umwana nk'abandi nawe, ko ari umwana None se nk'abandi. mu cyumba n'ubundi ntaba umwana? Nese yaguma mu cyumba wenyine kugeza ryari? Ese ntariyo wamukora? Abera mu cyumba, mu gitondo. Oya, disi mujye musigamo. Muzamu yamugaburiye. Yariye. Umva bro, wajya umubwira akajya. Umva mwana wawe, uyu mwana mureke, kuko ntabwo wamenya ikimurimo, ntiwamenya n'icyo Imana yabateganyije kuri uyu mwana, wasanga ariho umugisha wa mama wawe uri. Ubu se apfuye mama atazi n'ahantu n'iwabo, ufata n'izina rye nta nubwo turizi. Oya. Yitwa Ihangane, ni umwana mukuru, kandi Imana mama wawe asenga ntabwo yamukoze isoni. Urabona atarembye mu Uzi ko uyu mwana twamutoraguye tuva gusenga? None se turashobora kuba mwamutoraguye, ariko nafite ikibazo kuri urwo ruhande. Hari ikintu cyangwa mwaba mumusangana ku buryo umuntu ahera ashakisha aho aturuka, kuko biragoye gusanga ubitse umuntu utazi ahawe. Dore noneho ko ashobora kuba ameze nk'umuntu bashimuse. So rero ni ukuvuga ngo ubundi tugashyira mu mategeko amenya ko ari na hano, noneho bakamukurikirana bakareba ko bazabona aho bamushyira. Bamufite ahangana n'indi risk. So njye akanya nkunda kubwira mama, none ngize n'amahirwe ndakubonye, kandi mama muri kumwe mwe mutoraguranye. Ngira mvaga uyu muntu rero mwagashatse ukuntu agera kuri polisi, bakurikirana ibyiwe kugira ngo bashe kubabona ukuntu bazamusubiza aho yavuye. Umva mucyo, uyu mwana tumuzana hano natanze raporo, arayipotinze mu buyobozi, nta cyangombwa twamusanganye, yewe nta habe n'ikimuranga nagerageje twigiye tubona, kandi uyu mwana simuzi, nibwo bwa mbere nari mubonye. None ubwo amaherezo ye ni ayahe? None rero njyewe icyo nakoze gutabaza, ndipotinga muri polisi, ndipotinga mu bayobozi bose no mu nzego z'abashinzwe umutekano, kubera ko oya, ntabwo twamujugunya, ntabwo twamujugunya. Uyu ni umwana, urabona ko ari umwari, urumva? Ntabwo bamwishimiye. Oya, ni uko ngenda bashimye, natanze raporo ahantu hose, ntacyo mfite kiranga uyu mwana afite, kandi nta maboko nabona avuga ngo kugera wa mwana we. Sinanabishobora, sinanabitinyuka, n'Imana yampana. Se bamuri mu duki, bamuri mu duki. Ikigaragara aba bana bishimiye uyu mwana. Umva, njyewe naho si ukutamwishimira, akirinda kuri ruhande risk. Uyu muntu umwe nawe ngo amahirwe nagize nyura nabuze mvuga kuva kare, nuko mpamvu turi gusa aya masaha agize ikibazo ajya mu rugo agateramo ufite aho kumushyira. Ese ko bamutoraguranye na mama, kuki mama? None ikibazo turimo turakemura ntabwo nshyashyikayo. Umva. Oya, ikibazo dufite Umva abana ba, icyo kibazo twaragikemuye. None se Urabona ko bano na bana batamukunda? Ntabwo iri kugaragara. Si uko batamukunda, ntabwo ari uko batamukunda, ahubwo nyine bafite impungenge. Ese ubu Ariko kandi abana bari abana, abana bakora nk'abana. Gusa ngewe abantu bamundekere, Imana nsenga. Mwabana Iyo by'Imana byananiye. Ejo ni mwebwe. Mucyo. Mujye mwitonda mwabana mwe. Papa ko ari umupolisi twazamuye. Mumujyane muyore mujyane, nanjye ndigendeye. Uyu munsi ni we. Ndigendeye bibabeho mwembi. Papa wacu si umupolisi. Nanigendera mwana. Miracle. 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 Uyu mubyeyi twe twabivuganye yemeye kumutwara. Sinzi rero mubyeyi wowe uko ubyumva, uko twabigenza, kuko nanjye ikibazo cy'umwana kirampangayikishije. Uyu mwana kandi ndabizi neza ko ibikorwa umuntu akora byo bizamuhesha umugisha. Uyu mwana rero mundekere umwana ahangaha, Imana nsenga izamukiza, kandi ndabizi neza ko azaba kwifuzwa n'abantu bose, kandi nzi neza ko Imana izamukiza agakora akaba umukobwa nk'abandi, ndetse akagenda heza. Ese uyu mwana Imana iguha umugisha. Twaramutoragwe mu ishyamba. Mwese polisi yari ibizi? Natanze raporo ahantu hose. Ntabwo ntacyo bakubwiye se? Nyine bambwiye ko bazashakira, niba umuntu urangije avuga ko yabuze umwana, bazaza bambwire. Ese ko mutamujyana kwa muganga kandi? Twaramuvujije. Kandi mbona aryamye. Nyine kuryama se nyine nuko arwaye, nyine nuko nyine nuko Ntabwo nyine urabona. arakira. Urabona umva muko baramufashe baramukubita baramubabaza, urebye nk'abantu baramushimuse, twasanze bamuboshye inyuma, bamuboshye amaguru, mu kanwa bamuvuze n'ibitambaro, yarababaye rero. Kubyumva kubera ko mama icyo amukunze, twamufasha gusenga Imana, tugasengera na bariya bana, Imana ikabacisha bugufi, tukanasenga Imana ikazadufasha tukabasha kubona ababyeyi be no kumenya aho yaturutse. Ntabwo mwana Yo, wanjye mama. ni ukuri. Mama, Imana iguhe umugisha mwana wanjye. Iyi mumfashe gusenga, kampamagara abana banjye banjye dufatanye dusenga. Abana banjye bakunda gusenga ni ukuri. Claire! Karame mami. Bwira Mico aze dusenge. Mucyo. Mucyo. Mama aradushaka. Mutanye fanta mama, mutanye fanta. Turananiwe. Abana banjye mwihangane muberekeze imihoro. Mucyo. Turananiwe. Umukobwa wanyu ari Habaye ikintu nukanura. Turagira ngo Yesu yamwe bya bindi. Oya, ntabwo tukibisubiramo. Turagira ngo umubyeyi n'abana be, kuko bavuye gusenga, badufashe gusengera uyu mwana wacu kugira ngo akire. Sinzi n'izina rye. Nose umukozi w'umuhamagaro nari yasenga. Nahe natamuhamagara mu gusenga. Utanywa soda. Hajya muhamagare. Hamagara mu uramu. Gahwaga. Gahwaga. Ma ukoresha benshi. Ariko wajya witaba neza mwana. Ariko ndetse n'umwana mwiza, mumureke njye namukunze. Gahwaga rero Gahwaga, kuri Gahwaga. hano. Icara. Utegera uwo mukobwa. Icara. Icara hasi. Icara hasi. hasi. Icara hasi. Uzajya wicara n'abantu. Gahagwa azaze kunsura mwana wanjye. Yego. Ajya hejuru. Azagutesha umutwe uzamura. Oya, azansure ni ukuri. Oya. Natwe nzakwisura. Mamico uzamureke ndetse azansure, hanyuma natembere arebe imisozi. Ubu ngubu yajabuka. Oya. Umva mucyo. Uza- Ubu se yamenya n'inzira? Ariko ntahamenya. Uzi ukuntu ari amuherekeze. Ariko nabonye ari umwana mwiza. Uzi ukuntu ari Aherutse kubwira Getimani ngo afite ingurube nyinshi cyane, ngo harimo ingurube isa nka Getimani. Turazifite. So wabwiye Getimani ngo mfite ingurube isa nka Getimani. Basa neza. Asa Mbere ko reba karimo mama se karimo. Umusenge tugeze. Usengere adufashe. Muri filime ntabwo izashira. Okay, sawa. Kadusenge Abagiye kugira ngo Imana. mufate aho kugira ngo banamukamere neza ngo ntagaragare isura, ahita Gahwaga yinjira nabonye muri afite amagambo menshi, ariko yihangane dusenge Imana singo. Ariko nanjye arasenga. Mana Data, mu izina rya Yesu turagushimye, wabanye natwe tuza, turagushimye watugejeje aha amahoro, dusanga ubwoko bwawe buri amahoro, icyubahiro n'ikibi cyawe. Rero turagushimye ko waturinze iyo minsi yose tumaze tutabona n'ubwoko bwawe. Byuka muhe ibiryo. Byuka. Njyewe ibi bintu ntabwo nzabibasha. Cyasame se. Nta nyama nguha. Ndaguha umuceri wonyine. Fata. Ubundi nk'uru baruzanye barujyana he? Ndambirya. Barasoza. Soza biri inyuma hawe. Kanyiha amazi. Cyane amazi. Wowe soda urayizi, nanjye navuye iwacu ntayizi none maze kuyimenya. Ntabwo ntayo naguha. Abo ubona ntagukunda nzaza nkuriraho, nzaza kuzana nyashi. Imana yarakoze. None nibagiwe n'inyama. Tora. Tora. Ubundi wakasa. Ngenda bishyirishamo n'intoki. Wahaze. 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 Ibintu byo mu bakire nabyo ni ukwirirwa umuntu ategura ntajya arangiza. Si ikibazo. Se ihangane. Soka si ko waje gusaba. Ariko namwe muba mugomba kumfashaho gakeya. Namwe muba mubona ntari umuntu. Akumva mama. Ihangane. Amubwira akantu. Ejo nariye inyama. Nyinshi. Nyinshi. N'ubu ndumva mu menyo zanyishe nabuze n'ukuntu nzikura. Niyo mpamvu abantu babuze inyama wari wazariye wenyine gusa. Nariye inyama nyinshi buri muntu najya amushyiraho kamwe kamwe. Nzamucyo nakuririye inyama. Nje kukubaza ndangira ikintu kiri buzikuremo aho zirimo na zanze kuvamo. Kuvamo? Haranze hari umwase. Hehe. Haranze. Mwase se ni igiki? Mwase nawe nzi. Okay. Fata ifurusheti. Furusheti se ni igiki? Umanure. Furusheti ni igiki? Furusheti? Ayo witwa nde? Nitwa Gahwagari. Gahwagari kandi. Cyo umeze nk'izina ryawe. Ni ryiza kuri wowe. Banasa. Ntabwo ari ryiza? Ni ryiza. Ni ryiza cyane. Ninjiza ngo raryanze kandi mama yarambwiye ngo ni ryiza. None ubwo bamubwira akandi kantu keza. Urukumva? Ejo wari ufite igikobwa cyiza. Ariko ayo mafuti yawe yatangiye none ni cyagihe? Wari ufite umwana. Urumva? Narakibonye nanjye numva hise nyikunda. Cyari cyiza. Gusa usigakunda abakobwa? Usigakunda n'abakobwa? Nyine nanjye narakibonye. Nase nanjye si ndi umukobwa. Rega nubwo ndi umunyacyaro. Ariko nanjye ndi umukobwa. Sawa. None wajya bigende bite kwa kibunya ari cyiza? Nyine nagira ngo nkubwire ko watoranyije neza. Cyari cyiza, gifite amanyashi. Wewe warayabonye. Sasa mbabashe kubona kubwira. Charana. Waramubonye ejo? Yari ameze ate? Yari mwiza. Hari ahantu umuzi? Oya. Namubonye ejo. Kuva uyu munsi uzenguruka. Ariko naramubonye ariko. Navuze niba namubonye uramaze. Aho ndashaka ngo ufunge umunwa wawe. Ese ubwo kuba nkubwiye ko yari mwiza ni bibi nabyo? Ha? Nanga ko bababwiza. Icyo uvuga nyine icyo ushaka ngo unyemerere ntabwo uzayivuga. Ntabwo uzayivuga. Nyine nungurira akantu none. Urashaka kugurira akantu se? Zangurire pipi y'ijana. Akira, ngwe fanta. Sibyo nkora. Njye ndi kuvuga ibyo nabonye. Okay basi ngavugwa bigende bite noneho. Waribonye bigende bite. Nagushaka ko nzaza. Mwe fanta urayanga. Nyine nagushaka ko nzaza. Uzabivuga nyine. Rero iki gihumbi njyana kiri kumpa ngo sinzongeye kubivuga. Iki gihumbi iki kimwe. Ngo ni uko ngo ndi umunyacyaro, ngo ndi umwana wo mu bakene. Umunsi Urashaka angahe basi? Washaka basi? Nashakaga 2000. Niba umpaye 1000 nyongereraho ikindi 1000. Kandi nubona mbivuze ndahita ngira gutya. Ureba se? Usabye bingahe? 2000. Ubwangahe bisangahe? Kiri 1000. 1000 2. Ibi ni 10,000 nkwaye ibi ni 20,000 y'umuhungu amafaranga menshi cyane. Wapireka kumbeshya. Sasa nta kibazo. Iki ni 1000. Nyinyaguza. Aya si amazero atatu. None. Ni amazero n'uburyo ubara neza utazi kubara. Sawa. Nta kibazo. Si 2000. Ninyigwa ngo uzakora iki? Ntabwo nzongera kubivuga. Ejo wabonye iki? Nabonye umukobwa mwiza. None se nabonye nyine umukobwa mwiza nibyo nakubwiraga. Uyampereye iki? Ndagusabye. Umunsi uzajyana ubyumva. Njye nawe. Ariko se mvuze nabi? Naguvuze nabi yego, ariko sinshaka uzajyana ubyumve. Sinshaka ubyumve mama. Ndimuca mu matwi arabasha ko yaryumva cyangwa se mushiki wanjye. Uzamufata neza. Nta kibazo. Ngaho genda rero mbanze no kuri intebe za mawe. Gasanze zisa gutya. Ibintu byo mu bakire mana yanjye. Bayikorosha umwana noneho, ariko ndagusabye please. Nta kibazo. Ukuberemo nongera gukorera. Ngiza gufata neza. Ntabwo ngo sinza. Zamungurira nyine. Nzazungurira gusa. Ntabwo nzavuga. Guri intebe za mabuja sanze zidateguye yanyica. Amana afite agakobwa hariya kigize indaya. Nta wundi murimo gashoboye. Yawe kanzibera umukene. Kirirwa kambaye ubuntu bw'ubumini, nimba ari ubukariso, nimba ari ubumini.